Ni Dusabimana Delphine utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga uboneraho gusobanura umunyamakuru wa BTN TV ikijyanye n'ubuzima bushariri yarimo njyama mu nzu idasakaye kandi n'inzu ntikinze nikingishije imyenda no kwituma nkituma ku musozi no kuryama nkaryama ku byatsi cyose cyabashije kugigiza ku buyobozi banagezeho bareba uko hagize asakaye bagerageza no kuhankura biranga turaryama tugasasa uburiri bumwe nyine tukaryama n'abana bose icyo nasaba ubuyobozi nuko bwamfasha bukama nk'amabati nkubakanabonaho umuryango wanjye waryama nawushira bamwe mu baturanyi be nabo bakomeza basaba ko hakagombye kubagira igikorwa n'abagira neza batandukanye yabo ubuyobozi ndetse n'abandi bafite umutima wo gufasha bakaba bamufasha akava muri ubu buzima bugoye arimo umuturage wacu arara hanze umuturage wacu ntagira umusarane abayeho nabi n'ukurya ari uko yirutse mu misozi yarwara abana bakabura icyo barya kugeza n'ubu aracyafite imbogamizi z'ikibazo kurara hanze ubwo rero ukurya ari uko agiye mu misozi nta kindi afite nta munsi y'inzu nta ku irembo ntaki ntagira nk'ahacukurira umusarane yagucukuye mu mbuga kuri burende icyo nasaba nk'ubuyobozi nagira kumufasha mukamuvana ahameze nabi afite n'ikigonya afite icyenda guhirima ku bana ubwo rero mwagira uko mwamurwanaho umuryango w'abantu barindwi wakaza bamo akingisha umwenda yituma ku gasozi umuturanyi wacu ufite ibibazo ni byinshi cyane ikibazo cya mbere ni uko batagira haba naba mu nzu idasakaye imvura imunyagira n'abana akaba atagira ikintu cyo kurya kurya ni uko bavuye guhaha ku gasozi rimwe na rimwe akabura n'ahaha nko mu muzuba nta kintu agira ubundi ntagira ahantu yituma agace karimo gatoya cyane kabona nawe dukorana kawe kubona mituweli ni ingorane ntibimworohera ubwo mbese ni ikintu twasabira nk'ubuyobozi sinzi impamvu ubuyobozi buba butaranahageze bw'akagari cyangwa bw'umudugudu bakarinda haza umunyamakuru ngo bakaba ari nabo banahageze na mbere kuko rwose mu by'ukuri abayeho nabi natwe tukabaza kubona abayeho tukatuyobera tukabona ari ibintu biteye agahinda rimwe na rimwe n'imvura yagwa tukaba duteye porogaramu cyangwa umuntu yapfa mu by'ukuri kubona ari ibintu bibabaje tukaba twasaba ubuyobozi ko bwamukorera ubuvugizi akagira icyo bamufasha akabaho Remy Ngabonziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Rwimiyaga. Kamayirezi Pauline atuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari ka Rugarama ya mbere yaboneyeho gusobanurira umunyamakuru wa BTN TV ubwo yamusuraga ikijyanye n'imibereho mibi abayemo kandi nkaba ndara ahantu mbese ubwo ni nko mu byasi ibyo ndaramo ntabwo hafashishe nuko ubwo rero aba mbana n'ikibazo cy'u Rwanda nk'abandi kugira ngo murebe ukuntu mwafasha nanjye nkaza muri utwo tunuza muri ako kazi katari kuva abana bakankabona ukuntu bajyana ikibazo cyanjye kimaze iminsi n'imyaka itanu irimo zimeze gutya ubuzima busanzwe njya mvuye mu kazi nuvuye ku kazi rero gushaka udufaranga two kugira ngo mbone icyo nabari iyo bamfashe cyane kimbabaje ni inzira iri kuva no kugira ngo bampereze agasaso nanjye nsase njyaneho ntagira icyo ndi kubasha iby'imibereho mibi abayemo Pauline bikomeza bishimangirwa na bamwe mu baturanyi bagasaba inzego zigiye zitandukanye ndetse n'abandi bagira neza kuba bamufasha kugera agashobora kuba yava muri iyi mibereho mibi arimo amerewe nabi amahoro afite inzu yirava ntagira haryama aryamira ibyatsi ariko agize amahoro mukamuha utubati n'ubwo buryame bwuburira aryamaho yaba afite amahoro afite ubwandu ariko nubwo bufite arahaha akarya inzu niyibabaze cyane kuko imvura iri kumugwaho imvura iri kumugwaho isanzwe byo uko Imana nyine yabigenjeje ubwo akira apfa ni uko
imani zanyu mufashimo bamusa kari inzu bakame huyamijwe asigaje akinjiro ari gutahamuje muneye Remi Ngabo nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare Ni Mukagatari Konsesa utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri mu kagari kano ubwo umunyamakuru wa BTN TV yarari muri aka kagari akaba yasanze umubyeyi yibera muri Burende maze aramuganiriza uyu mubyeyi abonera kumusobanurira ikijyanye n'imibereho ye mibi arimo Haba mfite ikibazo cyo kuba ndi mu matafari yonyine ntagira amabati ikode baranyirukanye niko mbayeho nkingisha ibirere nkisasira ibirere ubuzima mbayemo nubwo nta bundi mbayemo mbaye mu buzima bu imvura ikanyagira nabuze hepfo nabuze no ruguru ikibazo cya kimaze igihe kingana iki amezi atatu ubuzima busanzwe nubwo mbayemo mbayeho nabi umuyaga urampuha izuba rikanyica nuko mbayeho Ubuyoza bazi icyo bwafasha n'ukumfasha nko kunsakarira ibyiyi imibereho mibi y'uyu mubyeyi bikomeza bishimangirwa n'abaturage batuye muri uyu mudugudu bagasaba ko uyu mubyeyi yakagombye kuba yafashwa na akava muri ubu buzima bubi arimo akingisha ikirago akarara ku butaka ubuzima busanzwe siko muri kureba izuba ricanye haraho yahahira nta buhahiro dufite Icyo bwamukora wenda bwamwubakira bukamwisakaro akuba akagira bakamufasha mbese leta nimufashe Ni mu gihe tumaze igihe tugerageza kuvugana n'ubuyobozi bw'aka karere ka Nyagatare ndetse n'ubwo uyu murenge wa Musheri n'izindi nzego zose zirebwa n'iki kibazo kucyo baba bagiye gukora kugira ngo uyu mubyeyi iki kibazo cy'imibereho mibi arimo gishobore kuba cyarangira ntibyadushobokera Remi Ngabo nziza BTN TV mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Musheri N'urugomo rudasanzwe ruri kubera mu majyepfo y'u Rwanda ho mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayenzi mu kagari ka Bugarama aho itsinda rigizwe n'abasore bane riri gutemagura bamwe mu baturage nk'uko bamwe mu bagizwe ingaruka zo gutemagurwa n'iri tsinda babidutangarije banemesheje imihoro na bantera niho yajya mu gahanga ariko imihoro yo banemye banemeye mu rugo nanatashye narirukanse nyine kugira ngo mbacike mwongera mu rugo barasangayo nabwo mvuye mu rugo njya ku muturanyi nishayo nabwo bansanga bananerayo naho ndasanze ukuntu nabacitse njya ku muturanyi nanone mukuru wanjye aho bansanga naho banambuye banjyana kwa muganga amazina harimo uwo bita Ndayizeye wo kwa Nzaramba akaba n'uwo bita Yamuremye wo kwa Saveri nkuru nziza n'uwo mbuwo Ndayizeye wo kwa Kavamahanga hamwe n'uwo bita Seti wo kwa Rufonsi Muyanga bagenda n'imihoro n'uwo nguwo bita uwo bita Yamuremye wo kwa Saveri afite n'ikintu bacuze mu ntuza bacuze muri ferabeto kimeze nk'icumu aba baturage bakomeza bagaragaza ko inzego zigiye zitandukanye z'ibanze zizi iby'uru rugomo gusa bagasaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego ziri hejuru kugira ngo uru rugomo rushobore kuba rwacika ubu ngubu n'ubundi nayendi kuri ribu nayendi mu kubikurikirana ariko nta gisubizo nari nabona gifatika reka nk'ubwo nyine baramutse babikurikiranye cyane nuko mba mbona bitarimo kwihuta cyane kandi numvise ngo baba barimo no kwigamba arimo kwigamba ngo banjirire yuko ntegeze bya kubafasha kujya kurwana mu wundi murenge bigeze bajya guterayo hari umurenge wa Ngamba bagiye guterayo barwana nyine bakavuga ngo ntabwo nigeze njya kubafasha batanamereye neza bavuga ngo si ibyo ari byo byose ngo bari kuzanahica iki kibazo urakizi kuko nta nubwo ari nanjye bayemukiye ngenyine muri karitsiye hari n'abandi babikoraho ikize iyo bibaye nta kintu njye mbona babikoraho kandi abo bantu bagenda gutyo
Ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi ndetse n'ubwo uyu murenge wa Kayenzi kucyo baba bagiye gukora kugira ngo aba bateze uru rugomo bashobore kuba batabwa muri yombi ntibyadushobokera dore ko bakomeje no kwidegembya iyi nkuru tukaba tuzagera ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabonziza BTN TV mu majyepfo y'u Rwanda mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Kayenzi.